Yes, reka nongere ntangire nkwakira kandi nguha ikaze mu biganiro byanjye bya buri munsi. Amazina ni Kizigenza wihaye kandi byaje gucamo ako kantu mujye mukamekinga shwa ko mukumvishe neza ngiye ibintu byanjye byaciyemo. Uzabikenera zabimbaze muri comment nzababwira. Uyu munsi nje kubaganira ku bindi bintu bitanu mba nabahitiyemo, ariko no uyu munsi bifite aho bihuriye na bya bimenyetso njya nkunda kubakorera. Hari abantu bambwira ati nsigaye nari maze iminsi ndabakorera ibintu by'ibimenyetso, ariko hari icyo nonje kubabwira, ariko nacyo gifite ibintu biminiga bya hatari. Gusa mbere yuko ngikomeza cyangwa se ntangira cyangwa se mabwire iki kimenyetso ngiye kubabwira uyu munsi, niba utarakora subscribe n'ukuri uba waricikanishije cyane. Ngaho nawe genda uriviewing ibiganiro byose maze gukora, urebe comment zibamo, urebe ukuntu abantu babireba barabikunda kubera iki ngiye nkubwira ibintu nzi neza 100% ko ubica mu munsi ku munsi. Nkubwira ibintu bifite bihure n'igeno ryawe ry'ejo hazaza, kuko mba nabikora ubucukumbuzi. Ibaze ko uri kure ikiganiro nta subscribe, ahubwo uzajya gushakisha ibiganiro nakoze. Ariko nukora subscribe babihaye amahirwe yo kugira ute kujya notification z'ibintu nakoze umunsi ku munsi. Uyu munsi nje kubaganirira ikintu, ikimenyetso kiri mu kiganza. Nagiye mbabwira ibintu byinshi bigiye bitandukanye no mirongo yo mu kiganza, ariko no uyu munsi nje kubabwira ku murongo wo mu kiganza ngiye kubabwiramo inyuguti ya N na ni ukuvuga ngo abantu benshi ahangaha hanze iyo mwirebye mu kiganza mubonamo ngo inyuguti ya M, ariko mu kiganza M tuyihuriyeho turi abantu benshi, nayo nzayibasobanurira mbabwira ibintu byinshi M muyihuriyeho n'uburyo imeze. Ariko ngiye kukubwira wowe ufite inyuguti ya N na ngiye kukubwira N no meaning ifite ku buzima bwawe bwa buri munsi. N nayo iri rare, ni ikimenyetso kiri rare kugira ngo umuntu none iyo N mu kiganza kugira ngo umakinge shwa niba nkuri iki kiganiro shyira ibintu byose wari ufite hasi ubanze unyumve neza. N kugira ngo uyibone iri meaning y'ubwayo mu kiganza. Urana mu biganza byacu, reka ngerageze wenda kubereka nk'ahangaha gato ku kiganza cyanjye. Urabona ino mirongo uko iragaragara irafatika, iragaragara cyane. Mu gihe M ari N ifite akandi kantu gatoya kamanuka kayuzuza nka N ariko katagaragara neza, benshi ntabwo kagaragara. Ariko niba ufite N igaragara cyane, nyine no murongo uragaragara uyu ni meaning N. Niba ufite mu kiganza cyawe mbabara utega amatwi, ngiye kukubwira ikintu kidasanzwe. Ngiye kukubwira iki meaning ya N mu kiganza. Ntabwo uri buze kwemera ko ariko wari uteye, ariko N meaning ibintu byinshi cyane. Nagiye mbabwira ko nzajya mbanza nkabakora ubucukumbuzi ku kintu, nkaza kukivuga neza, nzi neza ko icyo kintu ugihurije nacyo 100%. Inyuguti ya N rero reka nze nyikubwire, wowe cungana n'ikiganza cyawe neza nkuko nabikubwiye, hanyuma ngiye kukubwira ibintu bitanu bigize inyuguti ya N. Na M nzayibakora, ariko nabanje kohera kuri N kuko nzi ko igira abantu bakeya. Ushobora kubuza ko uyifite, ariko ukaba ufite imirongo ibiri yo ku ruhande gutya minini, ariko iyo hagati ari dutoya tutagaragara, ntabwo ubu yujuje. Ariko iyo ari 3, 1, 2 n'uwa gatatu uba ufite N. Dore ikintu cya mbere kikuranga niba ufite N mu kiganza. Niba uri kunkurikira uzi neza ko wamaze kubona ko ufite N, dore ikintu cya mbere kikuranga: urakundwa bikabije. Muntu ufite N mu kiganza, reka nkubwire, nawe ubwo hari igihe ujya wicara ukibaza ngo ese kubera iki abantu bose mbona bahunze. Kandi hari abantu mu Kinyarwanda bajya bakoresha ijambo ngo umuntu ese babivuga gute we, ngo umuntu niba ngo umuntu utagira ngo umwanzi ngo abari ikigoryi, sinzi ukuntu njya numva babimeaninga. Ariko wowe uri especially, wowe uratandukanye. Impamvu ukundwa, burya gukundwa k'umuntu ntago ari uko gusa umuntu ngo pangu tuvuga ngo ndamukunze, kandi ngo none biba bikabije. Hoya, gukundwa k'umuntu bigendana n'ibintu byinshi wowe wifitemo utazi. Ushobora gusanga uri umuntu ugwa neza, ugira ubuntu, wumva abantu, ufasha abantu, mbega ubanira abantu neza. Iyo umuntu ababaye ari inshuti yawe nawe murababarana. Izo karite zose mvuze niba uzi ko zifite, nizo zituma abantu bagukunda cyane bikabije. Ntabwo gusa ari uko bakubona ngo ku isura gutya wigendera ngo itavuga ngo uyu muntu turamukunze. Hoya, imico yawe, uburyo ugwa neza, uburyo ubanira abantu, uburyo wowe wisanta muri public abantu bose bakubona, bituma bagukunda. Noneho iyo yongeje ngo kugukunda bikabije, ni ukuvuga ngo wowe uri umuntu uri sociable cyane. Niba udukurikiye ukabuze kuri sociable, ubizi neza ko nta mwanzi. Hari abantu kuri iyi si Imana yaremye mu buryo butandukanye, ugasanga uwo muntu nta muntu n'umwe bagirana ikibazo.
ugasanga uwo muntu niyo washaka kumushoraho ikibazo cyangwa ushaka kumushozaho intambara, niwe muntu wa mbere uca inyuma akahita agusaba imbabazi kugira ngo mubongere mubane neza, kandi nawe wari ubizi neza kuri kumwiyenzaho, ariko akaba uwa mbere gutera intambwe yo kuvuga ngo reka uyu muntu twiyungaho kugira ngo tugire gute tuba abanzi. Niba rero uzi neza ko uri umuntu uhora ushaka kugira ngo ubanire neza abantu, mubane mu nzira imwe ntimugirane ibibazo, cekinga mu kiganza cyawe nusanga eni uyifite niyo mpamvu ukundwa. Utazagira ngo ahari ngo nukuri mwiza ngo witera makiyaje ngo nuko ngo uri bogare ngo ujya muri gym ngo ugaterura ngo inoza ngo abantu ngo barakwemera ngo hanze baravuga ngo niwe bogare. Hoya, ntago ari cyo kimeninga ko abantu bagukunda cyane, ahubwo wamo ikoremo umuganda wibuka ati wasanga koko nanjye nyangira uruhare rwo gutuma abantu bankunda kwa kumba banira neza. Ariko muzarebe wa muntu usanga ari wa muntu wikunda, ni ikintu kimwe nk'ikinyamaswa, ni ikintu kitagira umutima, ni ikintu kitagira gute. Ntabwo umuntu afite eni mu kiganza bro. Eni meaninga umuntu uzi guca bugufi. Ubundi mu magambo make yanshatse bavuga ngo impamvu ukundwa cyane ni uko uri umuntu uca bugufi, uri mu bantu bazi kwisemplisi, ukishyira hasi bro, ukimanura ukishyira hasi. Na wa muntu wakagombye kukubaha akabona muri kuri level imwe mu mitekerereze no mu myumvire, akabonura mwubaha kandi we abona nta cyubahiro agombwa, nuko wowe uzi neza uburyo kandi noneho ikintu cya mbere kinenze kuri uzi ko atari wowe ubyikoresha. Wowe ntushobora kuvuga ngo ngiye kwigira umuntu mwiza ngo mbanire neza abantu. Hoya, iyo ni imico abantu twebwe tugira Imana yadushyizemo, ni ibintu Imana yakuremanye nabyo. Ntabwo ari wowe ushaka kwihitiramo ngo reka mbe umuntu mwiza, wowe ubwawe bikurimo. No kubukundwa cyane nuko nyine wowe ubigiramo uruhare kubukundwa cyane. Rero niba uzi ko ufite eni nkuko nabikubwiye hano mu kiganza, uri no kubibona hano ku gishushanyo, nuko neza 100% umananye cyangwa se uhuje n'iki, nuko ukundwa cyane. Ikintu cya kabiri rero nanone, niba ufite eni mu kiganza, ngiye kukubwira nawe wiyizeho kugira, ugira discipline cyane. Iyi discipline ndi kuvuga, njya nkunda gukora ibiganiro nkavugamo ijambo discipline, ariko discipline burya iri mu ngeri zigiye zitandukanye. Impamvu abajya ngo ugira discipline, ushobora kuhita uvuga ati discipline nayo yakagombye kuza mu bintu byatumye abantu bagukunda cyane kabirimo hejuru. Oya, discipline hano bashaka kumininga kuri wowe ni discipline yubaha ikiremwa muntu. Uzi ko hari umuntu ukunda abantu nawe akiyanga. Ubundi mu rugero rwiza kuvuga ko uburyo ukunda abantu urikunda cyangwa wariyibagiwe. Wowe wumva umuntu hava akagira cyangwa se ikiremwa muntu aricyo gifite agaciro kurusha ibindi byose ku isi. Ariko hano hanze hari abantu batazi ko abantu bagira umuntu yagira agaciro kurusha ibintu. Iyo discipline rero wowe Imana yakuremanye yo kumva ko iyo discipline Imana yakuremanye yo kumva ko abantu ari bo butunzi, ari bo bantu ukeneye, arizo nama ukeneye, ari ryo terambere ry'ejo ry'abazaza. Mbega ibintu byose ukumva ko ukeneye ko nyine abantu baba bakwanserika iruhande. Iyo ni discipline. Iyo ni discipline umubiri wawe wawutoje, Imana yaguhaye muri wowe, igatuma abantu bagukunda. Kugira ngo uzabimenye, ntuzajye uvuga ngo ngahare ngo ntago narinzi impamvu ngo abantu bankunda. Nusanga ufite iki kimenyetso mu kiganza gutya na gutya na gutya ku ruhande, ariko hano hagati nubwo bwabucamo ntago bugaragara neza bu meaninga AM. Iyi niyo N ya nyayo 100%. Niyo mpamvu ko kugira gute ugira discipline cyane. Hari abantu bazi ngo ijambo discipline ngo nukubaha, ngo nukudasuzugura, ngo nukudatukana, bo bakahita bumva ngo nicyo kintu kimeninga discipline. Oya, discipline ni character, ni ikintu kiri character kuri wowe, uburyo ki wowe wumvamo ibintu ukabasha kubitwara abantu bose bakabona ko ari byiza. Iyo nawe bayita discipline. Iyo character rero niba uyifite mvuze aho ngaho iyi discipline ahangaha ufite eni mu kiganza. Wowe ukomeze tugendane mu byo ndi kukubwira, ninya mvuga ikintu uhita ucungana no mu kiganza, nubona birimo uhita umenya ngo sava ni fresh. Twagiye cyane, reka nihute cyane nkubwire ikintu gikurikira cya gatatu. Dore ikintu cya gatatu rero kikuranga niba ufite ino eni mu kiganza: wanga akarengane n'ubwambuzi. Wanga akarengane n'ubwambuzi. Reka nita ngurugero rwa hafi niba dukurikiye ufite ino eni. Ushobora gusanga ahantu henshi ujya gukora, uri n'umuyobozi mukuru, utajya uhatinda, utajya uharamba. Aba boss benshi ujya gukorera ntabwo mujya mukunda guhuza, kandi uri umuhanga mu byo ukora, ufite n'ubunararibonye, yewe n'abo boss mutajya muhuza, barabizi neza kundi bari bagukeneye. Ariko ugasanga boss ni wa muntu ufite imyumvire yo kuvuga ngo tujye tuyobya imisoro, urumva ngo ugire ahantu ngo kwakundi ngo kanda
nyine ngo mana ngo ntabwo ngo wafata ngo miliyoni 2 ngo zitange mana nk'imisoro ibyo bintu ngo bambwiye ko hari ukundi kuntu babigenza nyine ukawasora nk'ibyo 300 wowe ukabyanga ukabati ya boss ntabwo ibyo bintu ushaka kubikora niba ari umusoro umeze gutya reka tuwutange kuko nibwo turi mu iterambere ry'ino turimo ukajya ubona umu boss ntimuhuzaho ugahita kwayatisha wapi ejo akakwirukana kaza n'undi wowe bazi neza ko uri umuntu udashobotse kwera ukuri kwawe kw'inshugira ntabwo ukunda ubwambuzi ntabwo ukunda akarengane ntabwo ukunda ko boss aza guha imyanzuro akubwire ngo abakozi bose hita bamanura mu mishahara ntabwo muri iminsi bigenda neza kandi warukeneye iki warukeneye ubusobanuro bw'ibyo bintu kugira ngo babyumve wowe ukabyanga ukavuga ati boss aho kugira ngo ugiye ibyo bintu mbikore abantu bazanyitwaremo nabi akazi kahara kindi nakareka kandi ubwo ukabunura karetse hariho n'abakubwira ngo ariko mana ngo ni gute ngo umuntu gasezera akazi ngo uzukuri ikigoryi oya wowe ubwawe wifitemo character ikumvisha ko ibintu byawe byose bigomba kuba biri perfect kandi abantu bari perfect 100% ntabwo bajya baramba mu bintu bakora iteka uhurubuzwa amahirwe yo kugira ngo uteze imbere abandi kuko abantu benshi hangaha bafite ibintu bikomeye bashaka guteza imbere abantu iteka bareba uruhande rwabo cyane bareba inyungu zabo abashaka ngo iyo misoro n'uyiyobya bigende mu mazina yawe kari manager usanzwe ubikora nibagira n'ingaruba bazateza zavuga ati ariko manager ngiye niba ubikontorora ubwo niba yobeje wenda basanga n'amafaranga yarayitwariye we rero kuba buri munsi uhora wanga gukora ibyo bintu manyanga kurenganya abantu kugira gute ushobora kuba utaruzi impamvu yabyo ni character ugenda nawe mu kiganza yirebe neza ufitemo N mu kiganza cyawe ufitemo N mu kiganza cyawe twagiye urumva icyo ni ikintu cya gatatu kikuranga niba ufite N mu kiganza nta wanga akarengane n'ubwambuzi ako kantu kongera kubwambuza kuba wakumva ko wakwambura ubigambiriye kuba umuntu yaza akagukoresha amakosa runaka kugira ngo uyakore ku nyungu ze wowe ukumva urashaka guharanira kuvuga ngo hoya simbikora niba wumva ko tudashobora kubikora mu bintu biciye mu mucyo ibintu tubyihorere bikanakuviramo kubura akazi kawe ukongera ukisanga uri umushomeri abantu bakaguseka ariko ngo ibyo bintu ngo wigize byo kwigira amareka mu kazi ngo ubundi ubikora ko atari business yawe wikwishinja bro n'ubundi ejo uzongera ubona kandi kazi hari igihe Imana izaguhuza n'umuntu nawe none ukunda ibintu byose biciye mu mucyo ahubwo yanga akarengane akanga n'ubwambuza akavuga ati ibintu byose byo bikora neza sinshaka kuzumva bazanya amanyanga mu bintu byanjye aho hantu nuhagera uzahagirira umugisha waburiye ahandi hose kandi babandi bose bakwirukanye mwagiranye ibibazo bazagukumbura bazakwifuza kuko ntibazongera kukubona hari igihe kizagera ibintu byabo bigwe hasi bafatwe na leta iyo misoro banyereje babakubita amapenara arenze bagire bate yibuke neza ko hari umuntu wamugiriye iyo nama akarinda n'iyamwirukana rero ntukajye wibreminga cyangwa abantu bakubreminga hanze bakumvisha ukuntu ari wowe ugira uruhare rwo kubura akazi oya character ya N mu kiganza urayigendana reka dusimuke tugere ku kantu ka kane akantu ka kane no karanga umuntu ufite character ya N waba warabyaye waba utarabyara none ndashaka uyu munsi kuza kwivugira ku bantu bagize gute batarabyara kubera iki ukunda abana cyane kandi utarabyara hiducekinga mu kiganza rero tubibona hari abantu bajya bakunda kuvuga ngo kuba ngo iyo wabyaye ngo uba wakuze iyo wabyaye byo koko pe kuko bajya bavuga n'ijambo mu kinyarwanda ngo n'inzoka ikunda abana bayo iyo wabyaye hari ikintu muri wowe kita kivuka gishyashya cyo gukunda abana no gukunda umwana cyane ariko none bibaze ko ukunda abana cyane utaranabyara utazi ikintu bita kubyara utarumva umuntu agwamagana ngo papa ariko ukaba wumva ukunda utwana dutoya iyo ubonye abantu bumva wishimye wibaze none umunsi uzaba warabyaye none ufite uwawe urukundo ruzikuba nk'inshuro miliyoni niba rero wizeho character yo gukunda abana bato gukunda abana ukajya wumva nyine iyo ubonye utwana urishimye checking ikiganza cyawe uraza gusanga ibyo bintu bifite iyo ngiyo ni character ya N igenda mu kiganza cyawe urayifite urayujuje ukunda abantu ariko cyane abo bantu ndi kuvuga na abana kuko buravuga ngo abana bari mu ishusho y'Imana abana nabanyempuhwe niyo mpamvu bajya bavuga ngo impanda nivuga niko birivuga ngo abana nyine ngo bazazamuka kubera iki nta mwana ugira umutima mubi impamvu rero bakunda bari mu isura y'Imana niba abantu bakiri netere mu mutwe niba abantu nyine baba bagifite ubuzima bwo kumva ko ubuzima bwose ntago bazi imiroho y'isi nta mwana ubuze ngo kurya bisaba iki wabona ahubwo agomba kubyo cyo mwamubyariye nta mwana ubuze ngo kwiga bazi ko kwiga bizaba ari nka prioritaire kuri we kuko mwamubyaye muzi ko aziga urumva rero wakunze abana wakunze Imana wiyegereje Imana cyane wiyegereje umutima w'Imana ibaze ko rero ukunda abana utaranabyara iyo character urayifite urebe mu kiganza cyawe unyandikire muri comment kudakunda abana niba ro bakunda bajyaga bibaza impamvu niyo character ugenda nano mu kiganza
mbere yuko rero dusimbuka ngo tujye ku kintu cya gatanu, birashoboka ko wenda waje mu kiganiro hagati cyangwa se utarakora subscribe muri ibi biganiro byanjye, yikore tujye twibanira umunsi ku munsi, kuko uzagenda umenya utuntu tugiye dutandukanye na updatinga dutanu. Akantu ka gatanu ariko ka nyuma rero, ngo ugira amafaranga. Akantu ka gatanu rero kahangaha niko kantu gasa nkaho gatangaje. Wowe ugira amafaranga, nicyo bishatse kuvuga, ugira amafaranga ukanayakunda ariko ntugiye arambana. Ugira umutima wo kumenya gushaka amafaranga yewe ukanayabona, ariko kuyarambana birakugora. Ahangaha ntibashatse gupresiza ngo kuyarambana bikakugora bimininga gute, wenda ni mu buryo bwiza cyane mu buryo bubihoya. Hari abantu bagira character, nanjye ibyo bintu byabigikunda kuncanga abantu njye mbamenya. Hari abantu bagira character yo kutabasha gutunga amafaranga bro, nyine ngayatunge bamubwira ngo nyereka nk'ibihumbi 100 kuri konti, kandi ukabona uwo muntu ahora akora ku mafaranga, ukibaza ese awe muntu akunda abantu ayahindaya, nyine ukaba washaka kumudefiniza mu buryo bugiye butandukanye. Ariko iyo nayo sinzi niba wenda ubushakashatsi buyidefinisa nka karite cyangwa se defo, gusa kuba ushobora kubaho utunga amafaranga cyangwa se ukora ku mafaranga cyane ariko nanone ntunayatunge mu buryo buri physical, umuntu aba yakoza amafaranga uyamwereke, icyo kintu nacyo ngo urakigira. Niba wenda reka wenda mbitware mu buryo bumwe kugira ngo wenda niba udukurikiye wumve niba ari kumeze. Ushobora gusanga iyo uhembwe wenda ahantu mu kazi ukora, hari utuntu ugenda ugura wiyitaho, nyine ukagura utuntu dutangaje no mu nzu, ku buryo n'umuntu ashobora kuzana ahantu utuye akabona ewana utuye ahantu heza, inzu nziza, ibikoresho byiza mu nzu, ariko ugasanga nta saving kuri konti ugira. Urumva ibyo bintu nubwo wabikoze ntabwo navuga ngo wayapfushije ubusa, ngo wenda nkuko hari undi uyafata wenda akajyana mu nzu agakayanywera cyangwa akajyana mu ndaya, wowe wayakoresheje ibintu biri physical, umuntu ashobora kuza mu rugo akabibona. Ariko gusa umuntu yagutura ngo ati se ufite nka miliyoni 2 kandi ubwo umaze nk'imyaka 10 ugasanga ntayo ufite, kandi ibintu byose biri mu nzu yawe ni iby'agaciro birarenze. Aha rero ibaze ko none nawe ufite uri wa muntu ukorera amafaranga unayabona ukanayakunda ariko ntumenya kuyatindana. Rero wowe ahangaha muri aka gace ka gatanu mvuze wikategoriza mu hantu hagiye hatandukanye. Niba uzi gukorera amafaranga menshi ukaba ari uwo muntu mvuze nyine ugura ibintu ukaba uba ahantu heza ariko ntubutunze amafaranga, ubwo urimo aho ngaho muri Niba ufite amafaranga uzi kuyakorera no kuyabona ariko ukaba ukuyinjira ari na kuyasohora ari kuyarya ari kuyaseperera abantu bose ukabahaho ugasigarira zero, ukaba ati nzongera nkore undi mushahara, ubwo na nawe uyibamo. Niba uzi neza ko ukunda gufasha umuryango wawe, ugasanga hari umuntu ufite inshingano mu mutwe we, ugasanga niyo yahembwa afite amafaranga cyangwa yakoreye amafaranga runaka, yiyitaho gakeya ubundi akita ku miryango, akarera menevare bari umuntu abe n'ibiki, ugasanga kuri konti nta mafaranga menshi agira cyangwa se nta mafaranga atunze, ariko yatanze mu buryo bugiye butandukanye. Urumva uwo muntu ni umuntu mwiza, ari gufasha, ari kurema imbuto nziza hanze, wenda nawe bazamufashe mu zabukuru ze, ariko nta mafaranga agira kuri konti yiwe. Iyo nawe niba uzi kuri muri iyo kategori nawe ufite mu kiganza. Mbega aka kantu ka gatanu ko nta hantu gashaka kugaragaza ngo kuba ufite udatunze amafaranga ni ukuyakoresha nabi. Hoya, ushobora kuyakoresha mu buryo bubi, ushobora no kuyakoresha mu buryo bwiza kandi amafaranga ntuyatunge. Rero hagati aho ngaho niba wiyizi cyangwa se wibona muri icyo kintu cya gatanu mvuze, nawe ufite mu kiganza. Ubwo nkeneye comment zanyu ukuntu mba nagiye mbaganirira, wiyumva umbwira ati ndahangana uko bimeze, ubundi ukore subscribe nongere bikubwira nsoza kugira ngo tujye duhura mu biganiro bikurikira. Ciao ciao.